Amahoro ndetse n'imigisha biva ku Mana Data wa twese, weho mukunzi wacu ubana natwe ukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Mfashe umwanya nkwifuriza kugubwa neza mu kazi kawe ndetse n'aho uherereye hose. Birashoboka ko waba uri kunyura mu buzima butakoroheye cyangwa se ufite ibindi bibazo bikomeye. Mfashe umwanya nkwifuriza guhura n'ukuboko kwiza kw'Imana kugira ngo iguhindurire amateka, ubuzima bwarushe kugenda bumererwa neza cyane. Njye wumva nitwa Ngoboka Miriam Theo, nguhaye ikaze mu kiganiro. Mu kiganiro ntabwo ndi njyenyine, ndi kumwe n'umutumirwa. Uraho neza mubyeyi? Muraho neza. Ese mvuga ko uri umubyeyi? Niba uri umubyeyi ntabwo mbizi, ibindi urabanza ubitwibwirire. Tuguhaye umwanya, tuguhaye ikaze, watangira wibwira abadukurikiye. Aleluya. Amen. Nitwa Manishimwe Safi Nadina, ndi umubyeyi, Imana ibaha umugisha. Nadine, umeze neza? Meze neza. Uri amahoro? Ndi amahoro. Urashima Imana? Ndashima. Duherukana mbona ufite ibihe byiza, uri gushima Imana, uri mu mwuka. Uracyari mu mwuka? Ndacyari mu mwuka. Ndacyari mu mwuka. Yegereze mikoro neza, asigaye tuganire. Rero ndakubwiye ngo duherukana, reka bari naho mpita mpera, turagaruka dusenga Imana duhita twanzika mu gitumye uyu munsi tubonana. Ubwo duherukana twari twakoranye ikiganiro, uhimbaza Imana, uvuga Imana, abantu bati dukeneye Nadine. Buriya rero ngira inshuti, ngira abanyamuryango, ngira abantu bakurikirana ibiganiro tunyuza kuri shene yacu. Ni ukuri kose iyo bagukunze barakunyishyuza. Imana ishimwe. Nadi barongeye barakunyishyuza. Imana ishimwe. Ngo bakeneye kumva amavuta kurimo. Ngo wavuze Imana neza. Amen. Reka nongere nkubaze, uracyari mu mavuta? Ndacyari mu mwuka. Ndacyari mu mwuka. Reka nyemera tubanze twinjirire mu isengesho, asige tugaruke tuganira nyirizina. Dusengera Imana. Reka dusenga Imana. Mana, turagushimiye, turaguhimbaje kuko uri Imana yo kwizerwa, uri Imana nyiribihe, uri Imana yimura imisozi itabimenye, uri Imana yubikana uburakari, uri Imana y'abarwayi, uri Imana y'abazima, uri Imana y'abashonje, uri Imana y'abariye, uri Imana y'abashomeri, uri Imana y'abakozi, uri Imana y'abagufi, uri Imana y'abarebare, uri Imana y'abirabura, uri Imana y'abazungu. Hejuru y'ibyo byose nta yindi Mana itari wowe. Turagushimiye bwakeye turi guhumeka, turagushimiye twahagurutse tubona biremeye, tugera ahangaha ku Baheburayo TV tubona biremeye. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Turagushimiye waturindiye ubugingo, Mana waturindiye umubiri. Ibyawuhigaga byari byinshi, ibyaduhagurukiraga byari byinshi, inzobo zari imbere yacu ndetse n'imva zari zapfubye rwose, ariko marayika w'Uwiteka araza agenza ibyari byacukuye imva mu nzira byakagombye kunyuramo, ashyira mu bunyereri n'umwijima, ntibyatubona. Imana ihimbazwe. Turagushimiye Bana warinze abarwayi, ari abari mu bitaro, ari abamaze igihe kirekire mu ngo, ari abagendana indwara z'umutima n'iz'umubiri. Turagushimiye iki gicamunsi Imana, kuko utaturetse kutaduhanye. Izina ryawe nirihimbazwe. Iki kiganiro turakuraritse, umwuka wera naze, imbaraga z'Imana zize zibe muri twe, kandi abadukurikiranye Mana, ijambo ntiribe iryanjye, ahubwo ijambo ribe iry'Imana. Ijambo ryawe rigira imbaraga, ijambo ryawe rirabaga rikongera rikadoda, ijambo ryawe n'ubuhigi, ijambo ryawe risana imitima isanutse kandi rikagaruriramo abantu ibyiringiro. Urakoze rero, ntabwo ari twebwe, umwuka wera w'Imana bari uza. Urakoze kuko ubyumvise, tubisabye Imana twizeye mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Imana ishimwe. Nadi, karame. Kuba abantu barakunze impano ikurimo n'Imana ikurimo, bakifuza kongera kugaruka, urabyumva ute? Ndishimye, ni ukuri ndishimye mu mutima, kandi kubona kumva umuntu ngo aragukunda, ngo nifuje kubona Nadina mutaravukanye mutariganye, gusa akumva Imana ikurimo akeneye kuyumva, ni ukuri ndishimye. Kandi abankomuye nanjye ni ukuri ndabakunda, Imana ibaha umugisha. Mu bintu bagukundiye harimo twa dukorasi. Imana ishimwe. Uracyatugira? Ndacyatugira. Twagiye n'iya mbere. Rero ku badukurikiranye, ntabwo nzi kuririmba, singira n'ijwi, ariko iyo numvise ikorasi ije nanjye ndayikubita nkayiririmba. Hari umuririmbyi wigeze kuvuga avuga ngo: "Nari mboshwe rwose n'umwijima mwinshi, sinari nzi ko Yesu yavuye mu ijuru, yambohoye ingoyi zose nari mfite. Ari ingoyi nagiraga zo kwicara nkumva ndigunje, ariko Yesu aje nanjye numva kuririmba birandyoheye." Iyo ndirimbye rero numva ari ibintu birimo binkirigita umubiri wose, nkumva ndafungutse, nkumva ndanezerewe. Mana, sinzi kuririmba, nta n'ijwi mfite, ariko nkunda kuririmba, ndabikunda. Ariko nanone biterwa n'aho ndi. Iyo ndi kumwe na ba batumishi, ba bandi babamenya. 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 Yego. Ziriya korasi niho ziza cyane. Niho ziza. Ariko n'aha ngaha ndagerageza. Mwigire hino baho, mwigire hino. Oya, reka tugufashe kuririmba. Mumfashe rwose. Turagufasha rwose, ntugire ikibazo. Nta jwi ngira. Hari abana baba bazi gutera amakorasi, baba babizi neza nyine, bashyiramo ijwi ukumva niryo, ukumva biri kujyana. Njyewe rero nta jwi ngira, ariko mba numva ari ahantu byihishe, ari imvamutima, nkumva mbese ni isoko y'indirimbo indimo. Rero uko ndaza kuyitera kose barihanganira ijwi ryanjye, ariko message irabitambutse. Yego. Areruya. Amen. Ahubwo se weho, iyo waba unziho nziza, yenda naba narateye ukanezerwa, n'iyihe? Njyewe rero nkuziho nyinshi. Ni Ariko nyinshi. njye mfite indirimbo iri kumfasha muri ino minsi. Iravuga ngo: "Numvishe mugenzi wanjye ashima, anyibutse iby'imbaraga zawe, kandi nanjye mfite icyo cyifuzo, oya sinataha amaramasa, kuko imara akazi yahagira ishakashaka aho yakura amazi, ni ku mutima wanjye ukwifuza, Aleluya. oya sinataha amaramasa." Imana ishimwe. Si nakurekura. Nakurekura Mana we. Si nakurekura. Noneho umva akantu nkunda cyane. Yego, aho. Sinzi kuririmba, nta n'ijwi mfite, ariko iyo bagashizemo bariya bakiri batoya numva nanjye Imana ibinyigishije naririmba neza. Ni ikorasi, ariko nyine urabona ku gikumba cyangwa mu masengesho hari ukuntu twebwe tuba twifitiye injyana z'Umwuka Wera. Hari abandi bagendera ku majwi, ariko twebwe ntitugendera ku majwi, twikubitiramo Umwuka Wera tukabyina akadufasha. Aleluya. Haleluya. Haleluya. Namenye kuri se w'imigisha, Imana muri ibihe, oya sinakurekura, oya sinakurekura. Namenye kuri se w'imigisha, Imana muri ibihe, oya sinakurekura, oya sinakurekura. Namenye kuri se w'imigisha, Imana muri ibihe, oya sinakurekura, sinakurekura. Mana we. Oh, erega sinakurekura. Aleluya. Haleluya. Twebwe rero iyo Umwuka Wera aje atwigisha izacu. Njye hari ukuntu bashyiramo amajwi, ariko noneho njye nkumva ukuntu nakishakiye. Namenye kuri se w'imigisha, Imana imuri ibihe, oya sinakurekura, oya sinakurekura. Namenye kuri se w'imigisha, Imana imuri ibihe, oya sinakurekura, oya sinakurekura. Dusubiremo rimwe: namenye kuri se w'imigisha, Imana imuri ibihe, erega sinakurekura. Aleluya, amena, aleluya. Haleluya. Impamvu iyi korasi ngewe nyikunda, uku umeze gutya ntabwo ariko navutse, nuku ndeshya ntabwo ariko navutse. Oya. Namenye ko Imana ari se w'imigisha, nshingiye aho navukiye, ngashingira ubuzima nabayemo, ngashingira inshuti nagize, ngashingira n'aho Imana igejeje, namenye ko Imana ari se w'imigisha. Yego. Aleluya. Imana ishimwe. Noneho hari indi korasi muri iyi minsi imaze iminsi iri kumbamo cyane. Aleluya. Haleluya. Aleluya. Haleluya. Aleluya. Imana ishimwe. Iyo korasi ni ikorasi, sinzi nimba wanayimfasha, Teo. Ni ikorasi mba numva mbese ngo turashaka ko bimenyekana ko ari wowe Mana, turashaka ko bimenyekana ko ushobora byose, turashaka ko bimenyekana ko ari wowe Mana, turashaka ko bimenyekana ushobora byose, turashaka ko bimenyekana ko ari wowe Mana, turashaka ko bimenyekana ko ushobora byose. Turashaka ko bimenyekana. Haleluya we. Ari wowe Mana, turashaka ko bimenyekana ko ushobora byose. Twe Mana bikore, wiyubahishe, bikore. Bikore Mana, bikore, wiyubahishe. Hayi, bikore Mana, bikore, wiyubahishe, bikore. Bikore Mana, bikore, bikubahishe. He, uri Imana Ayiwe, uri Imana. Nyukuri uri Imana. Ayiwe, uri Imana. Uyu mwanya uri Imana. Asante, uri Imana. Ye, wabona Imana iciye inzira. Wabona Imana iciye. Haleluya, wabona Imana iciye Ishimwe, inzira. wabona Imana iciye. Gusenga, wabona Imana iciye inzira. Wabona Imana Uri muri iciye. gereza, wabona Imana iciye Ishimwe, inzira. wabona Imana Mu iciye. bushomeri, wabona Imana iciye Ayiwe, inzira. wabona Imana Aho mu iciye. burwayi, wabona Imana iciye Imana, inzira. wabona Mu Imana bukene iciye. bwawe, wabona Imana iciye Asante, inzira. wabona Imana iciye. Iye, kinemere Mana ngitahane. Yego, kinemere Mana ngitahane. Oh, kinemere Mana. Uyu mwanya kinemere Mana ngitahane. Kinemere Mana. Uyu munsi kinemere Mana ngitahane. Ishimwe, kinemere Mana. Haleluya, kinemere Mana ngitahane. Kinemere Mana. Iye, emumvugiriye Imana. Emumvugiriye Imana. Imana. Mumvugiriye Imana. Imana. Imana yo kabyara. Imana. Imana yo gahera. Imana itanga kubyara. Imana itanga gushaka. Mumvugiriye Imana. Abantu baratwanga, Imana ikadukunda. Abantu bararoga, Imana ikaturogora. Mumvugiriye Imana. Mumvugiriye Imana. Imana. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Imana ijya yimura ibihe. Imana ijya yimura ibihe. Imana ijya ifata abantu ikabavana hasi muri kuberi, Befos Imana Alawi. ikabashyira hejuru. Haleluya. Imana ijya ifata abantu ikabakura muri nyakatsi, Imana ikabubakira amabati. Imana ijya ifata umuntu ikamukura mu bushomeri, ikamwicaza muri minisiteri. Reka mbabwire, aka gasura ufite ntabwo ari wowe, aka gasura ufite ni Yesu. Reka nkubwire, aho ngaho uherereye ntabwo ari weho wahigejeje, ni Uwiteka wahakugejeje. Ngo wabona nawe iciye He, inzira. wabona Imana iciye inzira. Wabona Imana iciye. Yego, wabona Imana iciye inzira. Wabona Imana iciye. Ni ukuri, wabona Imana iciye inzira. Komera, komera, wabona Imana iciye Ayiwe, inzira. wabona Imana iciye. Ukava kuri moto, wabona Imana iciye inzira. Wabona Imana Kajya muri iciye. rama, wabona Imana iciye Haleluya, inzira. wabona Imana iciye. Haleluya. Haleluya. Wabona Imana iciye inzira, ukava mu bukode ukajya mu nzu yawe. Yego, rata. Wabona Imana iciye inzira, ukava kuri moto ukajya gutwara Land Cruiser, kubera ko Imana iciye inzira. Haleluya. Wabona Imana iciye inzira, ukava mu bugumba nawe ugaheka Samweli. Wabona Imana iciye inzira, ukava mu cyiciro cyo hasi, Imana ikagushyira mu cyiciro cyo hejuru. Imana ishimwe. Birashoboka ko wakoze ikizamini bikanga, wabona Imana iciye inzira. Wabona wacuruje quincaillerie hasigayemo ubusa, wabona Imana iciye inzira ikakuvana aho ngaho ikakujyana ahandi. Wabona Imana iciye Wabona inzira. Imana iciye inzira. Aleluya. Haleluya. Ni Imana yimura ibihe, ni se w'imigisha. Reka mbabwire, Imana hari ikintu igikunda. Icya mbere, Imana igikunda ikintu cyo guca bugufiya. Yego. Weho banza uca bugufiya. Ijambo ry'Imana ryaravuze ngo nimubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, n'ibindi byose niho muzabyongererwa. Aleluya. Banza ushake ubwami bw'Imana, urebe ikintu. ikintu cyatumye bakwirukana mu kazi, ubanze urebe ikintu cyatumye utabyara. Nimba utarabigizemo uruhare, wabona Imana iciye Wabona inzira. Imana iciye inzira. Ari uriya muririmbyi witwa Mbonyi yaravuze ngo: "Ngaho genda uhagarare ku munara, utegereze icyo nzavuga, wimira amajwi yose ya Satani, uhore witoza gukiranuka. Ngaho genda uhagarare ku munara, utegereze icyo nzavuga, wimira amajwi yose ya Satani, uhore witoza gukiranuka. Genda usenge, wongere usenge, utandukanye gusenga kwawe, kuko ari wo nzagukiriza, nzatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe." Hareruya! Amen. Ongera uhaguruke, ugenda usenge, ongera uve mu byo wari urimo. Nimba wari uri mu bapfumu, nimba hari ibyo wacururizagamo, nimba ari aho wasengeraga ukaba warahavuye, ongera ugende uhagarare ku munara, wimire Hallelujah. amajwi yose ya Satani, utegereze icyo Imana izavuga. Hallelujah. Hareruya! Habakuki yaravuze ngo: "Nzahagarara ku munara wanjye aho ndindira, maze ntegereze icyo numva azambwira." Ongera usubire ku munara, wongere usenge, wimire amajwi yose ya Satani, wabona Imana iciye inzira. Nibyo. Wabona Imana iciye inzira, umugabo wawe akagaruka. Wabona Imana iciye inzira, umugore wawe akagaruka. Wabona Imana iciye inzira, ibyambarwa n'ibishingiranwa bikongera bikaboneka. Hallelujah. Genda uhagarare ku munara, wimire amajwi yose ya Satani, utegereze icyo Umwami Imana azavuga. Hareruya! Amen. Nimba ari icyo Imana yakuvuzeho, ongera uhagarare ku munara. Buriya njya nkunda inkoko. Inkoko iyo igiye kurarira ntabwo ijya iva mu magi, ahubwo itinda mu magi, ngo imaramo iminsi 21. Inkoko rero iyo ivuyemo igenda gakeya, igatorera hafi, ikagaruka igasubira mu magi. Reka nkubwire, amasezerano dufite, Tewo, ameze nk'amagi. Nibyo. Iyo uvuye mu magi ukagenda ukirukanka, usanga yenda amagi ari position yavuyemo, ariko ihora iyakuyakuya, ikayashyiramo ubushyuhe kugira ngo ashyuhe. Nimba wararetse gusenga, Imana yarakubwiye ngo izaguha urugo, aho yakubwiriye ko izaguhera urugo ugomba gusubirayo ugasenga. Nimba Imana yakubwiye ngo izimura ibihe, ugomba kuguma aho hantu Imana yakubwiriye ko uzimurira ibihe, uzabona Imana iciye inzira. Hareruya! Ndishimye mu mutima, Imana ihimbazwe. Amen. Nishimye ko tuganira ijambo ry'Imana ritoya riri hano mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma, ibice byaho ni bitatu. Ibice byaho ni bitatu. Tugiye gusoma umurongo B yaho, ubwo ni uwa kabiri, tuze kugeza ku wa gatatu, niturangiza tuganirire ijambo ry'Imana. Urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma, ibice byaho ni bitatu. Tugiye gusoma kuri B yaho, ubwo ni uwa kabiri. Umutwe w'amagambo uravuze ngo: "Amahirwe Abayuda barusha abandi." Nuko Abayuda barusha abandi iki? Cyangwa se gukebwa kumaze iki? Abayuda babarusha mu buryo bwose. Ego, babarusha mu buryo bwose. Irya mbere ni uko babikijwe ibyavuzwe n'Imana. Hallelujah. Mbese ye, niba bamwe muri bo batizeye, kutizera kwabo kwahindura ubusa gukiranuka kw'Imana? Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Nshimiye Imana. Narinzanye ijambo ry'Imana, amahirwe Abayuda barusha abandi. Amena. Amen. Narinzanye amahirwe Abayuda barusha abandi. Iri jambo ry'Imana, amahirwe y'Abayuda. Abayuda, ijambo riratubwiye ngo mbese ni igiki Abayuda barusha abandi? Abayuda ni igiki barusha abandi? Abayuda ko bajya mu kazi ntibatere imbere, kandi bava ku wa mbere bari muri nibature, bakageza ku cyumweru, bakinjira no mu materaniro yo ku cyumweru, ariko ntibatere imbere. Ni igiki Abayuda barusha abandi? Abayuda kuki bavuga ngo mwami, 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 ngo Imana ni inyamaboko, ngo Imana irashoboye, ariko Abayuda bagahera mu rusengero, bakitwa abakobwa b'itorero, bakitwa abasore b'itorero, ntibashake, ariko abasambanyi bo mu muhanda, abo mu kiderenga babyaye 10, bakagira ingo nziza, ariko Abayuda ntibashake? Mbese ni igiki Abayuda barusha abandi? Ndi kukubaza Abayuda, Tewo. Abayuda ni igiki barusha abandi? Abayuda ko bahora babyara buri munsi, buri munsi, buri munsi, bakabura igikoma cyo kubaha abana, bakabirukana mu mazu y'abandi, ni igiki Abayuda barusha abandi? Abayuda kuki bakora ikiyede, barize ntibabone akazi, kandi basenga, baba muri korari, dukeya babonye bakatujyana muri korari no mu itorero, mbese kuki badatera imbere? Ni igiki Abayuda barusha abandi? Abayuda, ariko umva uko ijambo ry'Imana rivuze ngo amahirwe Abayuda barusha abandi ni uko babitswe ibyavuzwe n'Imana, ni uko babitswe ibyasezeranijwe. Abayuda baratungurana. Gerardine yaravuze ngo nimba ari umuntu wubaha Imana, uramenye ntukazapfe kumukandagira, umuntu nk'uwo aratungurana. Haleluya! Umuntu ubitse ibyavuzwe n'Imana, ushobora kumubona ari mu kiyede, ejo ukazamubona ari enjenyeri. Umuyuda ushobora kumubona uyu munsi yaburaye, ariko ejo ukazamubona muri shike ariho arimo gucururiza, kubera ko abitse ibyavuzwe n'Imana. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Ibyavuzwe n'Imana. Umuyuda uyu munsi ushobora kumubona, ukamubona arimo gukandagiza ibirenge, ariko ejo ukazamubona ari kugenda n'imodoka, kuko afite ibyavuzwe n'Imana. Hari umugabo ejo bundi uherutse gutanga ubuhamya, aravuga ngo yaje muri uyu mujyi wa Kigali nta shusho, nta n'ubuzima yari afite, ngo yacuruzaga ubunyobwa bwonyine, ngo ariko yajya imbere y'Imana, Imana ikamubwira ngo mwana wanjye, nubwo ubona uyu mujyi urimo kuwuzengukamo ubunyobwa, ijoro rikaba ryanze gucya, ariko uyu mujyi uzawuzengurukanamo imodoka. Uwo mugabo arabyara, bamwita amazina, arabyara, bamwita amazina. Igihe cy'Uwiteka cyongeye kumugarukaho, uwo mugabo basigaye agenda n'imodoka, yaratunguranyije. Mureke mbabwire, Abayuda ntabwo dukorera mu buryo bw'umubiri, ahubwo dukorera mu buryo bw'umwuka. Amen. Bishatse kuvuga ngo dukorera kuri online. Urabona ab'i Kigali bari kundeba, aho naturutse baraza kumbona, abo muri Kenya baraza kumbona, n'abo muri Canada baraza kumbona, abo twavukanye bari buze kumbona. Rero umunyamwuka nawe aba akora muri ubwo buryo. Haleluya. Telefone bari buze kureberaho ntabwo ariyo ngenda ibuze kureberaho, buri wese araba afite telefone ye, ariko iri jambo riri buze kugira icyo rimubwira. Umwuka Wera arava ahangaha twicaye yambukanye imipaka, kubera niyo mahirwe y'Abayuda barusha abandi, ijambo ryavuzwe n'Imana. Haleluya. Dushobora kurivuga ritoya, Umwuka Wera akarigira rirerire cyane. Amen. Haleluya. Amahirwe Abayuda barusha abandi, mureke mbabwire, mu isi y'umwuka niho abana b'Imana bakorera, mu isi y'umwuka niho Abayuda dukorera. Urabona bafunze insengero, ariko turashimira Kirisito ko agikorera mu nsengero z'umutima. Abenshi bararize bati badufungiye, ariko nabonye Imana yari gukora insengero, yari irimo gushyiramo amasuku, yari irimo gushyiramo amapave. Ibyo ni Imana iri mu kazi, ariko itorero ry'Umwuka Wera riracyasenga. Hari umuririmbyi tujya turirimba ngo yewe kintu cyazanye ibice muri ryo kikarisuzuguza abataririmo, ariko abera b'Imana bahora bari maso, binginga nyiraryo kugira ngo arirengere. Nubwo bafunze insengero, hari abera b'Imana bari gusenga. Nubwo bavuze ngo abahanuzi ntibazongere guhanura, Umwuka Wera azahaguruka azihanurira. Amen. Amen. Yesu ari kujya mu ijuru. Yongeye kuzuka, yarazutse, araza agenderera abigishwa be, arababwira ngo: "Amahoro y'Imana nabe muri mwebwe." Arangije kubabwira ngo: "Amahoro y'Imana nabe muri mwebwe," arababwira ati: "Dore ubu ntabwo nkiri kumwe namwe. Nubwo twasangiye imikati, tugasangira imitsima, ntabwo nkiri kumwe namwe. Dore ndagiye, ngiye kwa Data." Aravuga ngo: "Aho ngiye namwe niho muzaba." Arangije aravuga ngo: "Hari ibyo nsize ntakoze, hari n'ibyo ntakoze, ariko mbasigiye Umwuka Wera." Haleluya! Haleluya. Aravuga ngo uwo Mwuka Wera azajya abafasha, azabamenyesha, azenda ku bya Data, azabibabwira. Uwo Mwuka Wera, nubwo bavuze ngo ntakazavuge, Umwuka Wera azavuga mu izina rya Yesu. Haleluya! None aha, nubwo tutajya muri izo mene, ariko Umwuka Wera afite uwo ari kubwirana nawe, afite uwo ari kuganirira nawe muri iri jambo. Umwuka Wera rero yaravuze, Yesu aravuga ngo: "Cokoza muzahabwa imbaraga, Umwuka Wera nabamanukira, muzaba abagabo bo kumpamya." Umuririmbyi amaze kumva Umwuka Wera nawe amujemo, mu ndirimbo ya 207 aravuga ngo: "Uwaba atinyutse ibyago byose naza akurikira Umwami Yesu, ntacyamurekesha iyo migambi ye yo guca mu nzira iri kujya mu ijoro." Mureke mbabwire, nta kindi cyagutinyura kwihanganira kuba bagusohoye, ni Umwuka Wera. Mureke mbabwire, nabonye Imana, nabonye Imana. Ihangane nubwo bikomeye. Njyewe ibyanjye na Dina nabonaga bitarangira, nabonaga ari njyewe ufite ibibazo ku isi jyenyine, nkarebana n'umuntu nkagira ngo barimo kumvuga, nasuhuza umuntu nkasigara numva ko barimo kundegura, ariko sinari nzi ko bizarangira. Ariko Umwuka Wera yarabikurikiranye. Ibyo Yesu atakoze, Umwuka Wera arimo kubikora. Haleluya! Amen. Nageze muri uyu mujyi wa Kigali, nari ndi kumwe n'umwana na Nzaruhahira. Ntabwo nari mfite umuntu nari nzanye nawe, ahubwo Umwuka Wera yakoresheje umuntu, aramubwira ati: "Rero bwira Nadine kuko agiye gupfa." Nari ndi mu buzima barandoze bukomeye cyane, kandi koko nari ngiye gupfa. Aravuga ati: "Mubwira aze hano i Kigali, nataza i Kigali amaraso ye uzayabazwa." Naje i Kigali mu buzima bugoye, maze gupfakara, numva ibibazo ari byinshi. Hari igihe umuntu areba ukagira ngo murimo kurebana, hari n'igihe umuntu asirimba akarira ukagira ngo ni ibyishimo by'umutima, naho ni ibibazo, ni isi ya mwana. Ariko nasanze Yesu ari umwami. Muririmbyi yararirimbye wa 60, aravuga ngo: "Weho mutima urira, ngwino kwa Yesu." Aravuga ngo: "Amakuba yawe yose uyamubwire." Arangije aravuga ngo: "Mubwire buhoro ibiri kukuriza." Reka nkubwire, wabibwiye muyomba wawe byananiranye, imiryango byaranze, amasengesho ajya akingura ibintu byose byananiranye ku isi. Ongera usubire mu masengesho, amasengesho arakora. Ndi ku ijambo rivuga Umwuka Wera, Umwuka Wera, Umwuka Wera. Iyo ari ku Bayuda hari ibintu bimenyekana. Haleluya! Amena. Iyo Umwuka Wera ari ku Muyuda aratungurana, ajya abasha gufata umuntu akamukuraho abantu bamuzirikiye, Umwuka Wera akagenda akamukurayo. Iyo turi mu kirere cy'isi y'umwuka, uyu munsi ushobora kubona umuntu ari gukora iwawe, ejo ukazakena akaba ariwe uzagukoresha, kubera ko amahirwe Abayuda barusha abandi ni uko bafite ibyavuzwe n'Imana. Uyu munsi ushobora gukorera abandi, Imana ikazakuzamura, ikakuzamura mu muryango wanyu, aho so na nyoko batageze, Imana ikahakugeza, kubera ko mu isi y'umwuka hari ibintu bikoreka. Amena. Amen. Hareruya! Amen. Imana ihimbazwe. Ijambo Umwuka Wera yaranshizemo niringiri ngo nganirize abantu, ariko reka mbabwire akamaro k'Umwuka Wera. Muri iyo minsi ngo Herode yari agiye kugirira nabi abo mu itorero, ngo yafashe umuntu witwa Yakobo, ngo aragenda aramwica mu minsi ya Pasika, ngo nuko bamukomera amashyi, baravuga bati: "Herode noneho yakoze ibintu bidashikirwa, ni umuntu wo kubahwa, reka tumwubahe." Ngo nuko bamukomera amashyi amaze kwica Yakobo. Ngo nuko ngo Herode arishima ati: "Nanjye mbaye igihangange." Ngo ariko ab'itorero bagize Umwete ngo bajya hamwe, baravuga bati: "Hari icyo Imana yatubwiye turi gusenga." Nibyo koko, dukuye ikiriyo kuri Yakobo. Yari umuntu w'ingirakamaro, yari umuntu w'intwari, ariko ntabwo tumubonye, arapfuye. Nibyo koko. Ngo nuko ngo Herode nabwo Bariyongeza. ngo yiyongeza kwica Petero. Ab'itorero barahaguruka ngo bagire umwete, bajya imbere y'Imana. Reka nkubwire, nutagira umwete wo kuza aho Yesu ari, ibyawe bizadindira. Gira umwete wo gusubira aho Yesu ari, gira umwete wo kwihana, gira umwete wo kwikiranura n'uwo mufitanye ikibazo. Ijambo ry'Imana niryo ryavuze ngo iyo umuntu imigenzereze ye ibaye myiza, Imana imwuzuza n'abanzi be. Birashoboka ko ari abantu utasuhuzaga, hari n'abo wanganye nabo, ariko ongera utere intambwe nawe uvuge ngo: "Mana, hari icyo wavuganye natwe." Nuko Petero nawe ngo bamushyira mu nzu y'imbohe, ngo bamushyira abarinzi imbere bane, abandi bane inyuma, abandi mu buryo, abandi mu bumoso. Ngo nuko Petero ngo arangije ngo yigungira aho ngaho bari bamushize, aravuga ati: "Nyine ndapfuye, birarangiye." Ariko ab'itorero bari begereye ihema ry'Imana, ngo nuko barasenga, ijuru ryumva gusenga kw'ab'itorero. Ab'itorero barangije ngo nuko barasenga. Mu gihe bari barimo gusenga, marayika ngo araza, ngo yohereza Umwuka Wera. Umwuka Wera araza asanga Petero aho bari bamushize, bari bamuziritse, bamugose, ngo amukomanga mu mbavu, aramubwira ngo: "Petero, Haleluya. haguruka, urangize wambare inkweto yawe, ufate n'umwitero, nurangiza unkurikire." Nuko Petero, hari igihe umuntu aba mu buzima akiyakira. Petero yari yiyakiriye ko ari ugupfa. Aleluya. Ndashaka kukubwira ngo nubwo wari ufite agaciro, abantu bakwita boss, ariko uyu munsi ukaba urimo gusaba uwo wimye, banza umenye nimba ufitanye n'Imana ubushuti. Niwongera kumva ufitanye n'Imana ubushuti, nawe ugenda uryama imbere y'Imana, ubwire Uwiteka ngo: "Mana, ndakenera ko wongera ugahindura ibihe." Imana izabihindura. Birashoboka barakurambagije, byaranze, abandi bakora ubukwe, weho bakaza bakakubeshya, bakakurira ibyawe, ariko ngera ujya imbere y'Imana, haleluya, uyibwire ngo: "Uwiteka, ni weho wavuganye nanjye." Ijambo ry'Imana nari mbazaniye, amahirwe Abayuda barusha abandi ni uko babitswe ibyavuzwe n'Imana, ni uko babitse ibyasezeranijwe n'Imana. Ongera ujya imbere y'Imana, Imana izakugirira neza. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Nadi. Amen. Amen. Nadi. Karame. Wigeze kuvuga ngo warapfakaye, ariko abantu bashobora guhita bibaza: Nadine yashatse ate? Yapfakaye ate? Byagenze bite? Ubundi ubwo buzima bwari bumeze gute? Wambabariye ukatunyuriramo muri makeya, kuko hari ubusize abantu mu rujijo, kandi abantu baba bakeneye gusobanukirwa. Ubwo tugiye mu kiganiro, ubwo ijambo ry'Imana rirarangiye. We uhita ubikomerezamo ngaho n'ubundi.